ndabashimira mpera kwicyo kuba mwatoranyije aka karere k'Ubugesera mukaza kuba ariho mutangiriza iki gikorwa cya AIJJ Week kuko nk'uko abambanjije bayivuze ahantu bafite amateka akomeye aha turi yahoze ari komine yitwa Gakanzenze Ubugesera bwari bugizwe na komine eshatu hari Kanzenze hakaba Ngenda na Gashora hano rero hari Kanzenze aha uretse kuba barahazanye abatutsi kugira ngo bazahicirwe n'indwara bamaze no kuhagera barahatunganyije haba heza aha haruguru habaga za peyizana abicanyi leta yabo imaze kubona yuko abatutsi hano bahagize heza muri 1966 hasohotse amabwiriza yasinywe na prefe icyo gihe yari Andrea Sebatware aracyariho amabwiriza avuga ko nta mututsi ugomba kuzongera gusohoka hano mu Bugesera adafite icyangombwa cya burugumesitiri 1966 bivuze ko hano dukoresheje mu Gifaransa habaye cas de concentration mwe murabaje n'icyongereza muratishakira sindi umuhanga cyane mu rurimi hanyuma ayo mabwiriza amaze kuyasohora birumvikana ko abantu batashoboraga gukomeza guhama mu Bugesera hano benshi bajyaga i Kigali gushaka amashuri n'akazi ariko icyo gihe kimwe mu bikorwa bibi byabaye ni uko hariya ku iteme rya Kanzenze bahashyize abasirikare noneho umuntu wese ugerageje kujya i Kigali adafite icyangombwa kandi ari umututsi baramwicaga bakanamuta muri Nyabaka mu Kagera buhitwa Kagera ubutaha ntitujya kwibuka no ku Kagera hariya tuzajyayo ku iteme rya Kanzenze twibuka ayo mateka hari abana n'abakobwa benshi babaga bari hano mu biruhuko hano muri Kanzenze bakagerageza kujya gusura bene wabo i Kigali bahagera hariya abasirikare bakabafata bakababanza kubakorera ibintu bibi mvise ibyo ari by'ubwo barangiza bakabica bakabatama ibyo ni amateka abato mukwiye kumenya ariko cyane cyane tukanayazirikana mbashimiye rero kuba mwatangiriye aha ngaha kuko hafite ayo mateka akomeye nk'ayo abahazanywe benshi ni abari bavanywe mu Ruhengeri buriya ba Profesa Joseph Sengimana waba ni hano mu Bugesera ariko bakomoka mu Ruhengeri abenshi abandi bari barahazanywe ni abavuye ku Gikongoro mu Bufundu n'Ubunyambiriri njyewe nyogokuru sogokuru ubyara data yari atuye haruguru hano ku Gahembe kandi igihe wacu uri ku Gikongoro nari mfite famiye ni hano bazanye icyo gihe abara ntibashoboraga gusubira ku Gikongoro no mu Ruhengeri gusura basize kandi bari mu gihugu cyabo gutangira rero iki gikorwa cya AIJJ ahantu nk'aha muri aka karere ni ngombwa ko tuzirikana ayo mateka ya kera y'aho u Rwanda rwavuye kugira ngo twumve n'impamvu ari byiza gusigasira amahirwe dufite ubu y'ubuyobozi bwiza reka nanone mbashimire uruhare mugira mu kubaka u Rwanda ariko no mu guhangana n'ababisha bateye amateka mabi muri iminsi ishize ngira umwari abikurikiye tumaze iminsi turi mu nteko ishinga amategeko higwa umushinga urebana no kwibuka ndetse n'inzibutso abantu bamwe na bamwe bawuvuzeho ibintu bitari nabyo bavuga ko ngo imibiri y'abacu aho bashyinguye dushaka ngo leta ishaka kubyikuraho hari abanditse ibyo ngibyo ku mbuga nkoranyambaga henshi birazenguruka nashimye benshi mu bacitse ku icumu bagize reaction basobanura ibyo bintu ko atari byo ndetse bakadusaba amakuru tukayabaha ariko hari uwanyandikiye ngira ngo bitange ubuhamya ikibazo namwe muzi niho nshaka kugera ari muri Amerika ambwira ati mwadufashe iki kugira ngo uwo mushinga w'itegeko tumenye ibirimo koko ati kuko hari abacitse ku icumu tubana hano bafatanya n'ibigarasha kuvuga yuko ibintu bibiri leta iri ishaka kwivanaho inzibutso n'ikintu cyose kireba jenoside ngo kandi ngo n'ubundi ntabwo RPF yarwanaga ishaka guhagarika jenoside yarwanaga ngo ishaka kugera ku buyobozi ubutegetsi ati mudufashe mudohe ituma duhangana nabo bantu
bimuvikane rero ko bibabaje cyane kubona umuntu wacitse ku icumu kubera yinda yamujyanye muri Amerika agatinyuka kuvuga ibintu nk'ibyo ubuyobozi bushaka gupfobya jenoside ko kandi jenoside itahagaritswe na FPR Inkotanyi umuntu akibaza uwo nguwo yakijijwe nande yageze muri Amerika kubera ko ubuzima bwe yongeye kubusubizwa nande atarinye kuba perezida wa Repubulika Paul Kagame n'ingabo yari ayoboye icyo tugitekerezeho rwose muri okazion nk'iyi ngiyi dutangije igikorwa gikomeye cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi tuzanatinyuke nk'uko twamagana abakoze jenoside abayiteguye abayipfuye tunamagane bene wacu bakora ibyo ngibyo ni nabo babigusha abandi umuntu nkabagusura akomeje ati wowe ntabyo bitangaje ariko umuntu warokotse jenoside iyo akoresheje imvugo nk'iyo tuba dukwiye guhaguruka abantu tukabamagana benshi murabazi uwo musore yanambwiye neza yambwiye ati yewe bamwe muri bo mu bakora ibi ndiho ndabibutsa ababyeyi babo ndabibutsa base wabo ndabibutsa ababyara babo kugira ngo bumve uburemere n'ububi bw'ibikorwa bariho bishimiye rero rwose urubyiruko benshi barimo muri mwebwe hano n'abari ahandi kuba mwitabira guhangana no kubeshyuza no kwamagana abo bantu mubikomeze muri benshi cyane mbashimire ku nshuro ya gatatu mbashimire aho sindi burambirane cyane ni igikorwa nk'iki cyo kureba ababyeyi nk'aba aya marorero rwa jenoside yahemukiye akabasigara inshike mukongera mukabubaka bakabona ko buriya bicanyi baribeshye bishe benshi ariko ba bandi benshi bishe ni nk'uko ubu ngubu hari abandi benshi barwanya ubwo bubi bwabo kongera rero gusubiza ubuzima abantu bari barihebye bumvaga ko bibarangiriyeho bakaba bikorerwa n'abari abana muri jenoside aba benshi hano bari bafite imyaka 2, 3, 5 amezi none ni ababyeyi bubatse ingo kongera rero kwibuka aba babyeyi ni ikintu gikomeye rwose muzabikomeze nako muzanabikomeza simbishidikanyaho ni ikintu gikomeye cyane kandi kibaha icyizere buriya ngira ngo muzi bagosora zina murarizi ariko n'uwitwa barayabwiza bombi reka mbahehe ingero umwe n'urundi bagosora mu kwezi kwa 12 muri 93 yari Arusha bariho bashakisha uburyo amasezerano y'amahoro yashyirwa mu bikorwa kugira ngo inzego z'inzi bacyoze igihugu abonye bimunaniye kubihakana umuryango w'abibumbye n'abantu b'Afurika yunze ubumwe bumvisha bati ni ngombwa ko Habyarimana ashyiraho inzego z'inzi bacyuho noneho FPR Inkotanyi ikajya mu buyobozi n'amashyaka yana akajyamo nk'uko biteganyijwe bagosora biramunanira aravuga ati njyewe ndasohotse ndatashye ngiye kubategurira apokalipsi ngiye kubategurira imperuka y'abatutsi ubu ngubu bagosora ari muri Mali niho afungiye ariko aje akatubona aha ngaha yabona ko yamperuka atayigezeho bishe bishe 45,000 tuvuye kunamira inyama hari abandi hafi 10,000 bari Ntarama na za Ruhara hano barabishe benshi batutsi barishe ariko imperuka ntayo bagezeho undi nababwiraga barayagwiza n'abanyagisenyi bombi bagusura no muri komine giciye barayagwiza kabo muri komine mutura mu mutura ni hariya mu bigogo barayagwiza muri 92 mu kwezi kwa 11 bamaze igihe gito yabashinze CDR yagiye yakoresha mitingi arababwira ngo yashyizeho bari batangije impuzamugambi za CDR b'abasore kandi babatoranyije mu bahutu gusa kuko bamaze gukora nyeti bakareba ko abantu batavangiye arababwira ati ubu igisigaye ni uko tugomba kuzica aba batutsi bose kugira ngo n'umwana wanyu uzavuka azajya abaza ku mututsi yasaga Rwiza yabivuze ari umuyobozi mukuru mu byumve umuyobozi mukuru ushinzwe politiki n'ububanyi n'amahanga muri MINAFED